Ndabasuhuje kandi nongeye kubaha ikaze kuri Novac Show TV, aho tubagezaho ibiganiro byinshi cyane bitandukanye, ibiganiro byagufasha kurushaho kumenya uko wakwitwara neza muri sosiyete, uko wabana neza n'abantu kandi ukabaho utekanye wishimye. Nicyo kintu cya mbere mu buzima bwa buri munsi umuntu akenera, kubaho atuje kandi afite ubuzima bwiza. Ngira ngo nicyo kintu cya mbere buri muntu wese aba akeneye. Habayeho umusore wari umushushanyi, uwo musore akaba yarakunda gushushanya pe, ndetse yari abizi, ari n'umuhanga cyane, abantu bose bamuzi ndetse bakunda ibishushanyo, bakunda ibihangano bye, bakunda ibishushanyo bye ku rwego rukomeye cyane. Abantu benshi cyane bavaga mu bihugu bitandukanye baje kureba ibishushanyo yakoze, baje kubigura, bati uwo musore uragatangaza, urashushanya, dukunda ibishushanyo byawe, dukunda impano, ufite impano. Ngira ngo murabizi iyo umuntu afite impano koko, cyangwa se iyo umuntu afite abafana benshi ukuntu bigenda. Buri wese amubwira ati ufite impano, wa musore ufite impano zo gushushanya, dukunda ibihangano byawe, dukunda ibishushanyo byawe birimo ubwenge, biba ari byiza cyane. Umusore yabaye icyamamare rwose, abantu bose bamuzi. Hanyuma nyuma y'iminsi abantu bamaze iminsi bamutakagiza, ariko umusore we ntabiha agaciro. We yaritinyaga cyangwa se yaripingaga, akavuga ati abantu baba bari kunshuka, baba bari kugira ngo bumve uko mvuga, ntabidanje, ntabwo mbizi ku rwego babishyiraho. We akumva ko baba barimo kumukina. Hanyuma nyuma y'iminsi yigiye inama, aravuga ati kugira ngo ngerageze ndebe koko niba abantu ibyo bavuga ari ukuri. Afata kimwe mu bishushanyo azi byakunzwe cyane bye, aragitwara mu rusisiro, muri karitsiye, aragenda akimanika ahantu mu rusisiro rwagati. Mu gitondo yari yanditseho ngo ubona ikosa muri kino gishushanyo ari notingi, cyangwa se aryerekana, aricaho akarongo, asiga n'ikaramu hafi aho, arigendera. Hanyuma nimugoroba aza kugaruka kandi asize cya gishushanyo cye, atungurwa no gusanga ukuntu cyabaye akavuyo, kubera ko buri muntu wese yashyizemo koko ahari ikosa. Buri wese aho yabonye ikosa yarigaragaje, asanga igishushanyo cyose cyuzuye amakosa abantu bagiye bamwereka. Umusore biramubabaza cyane, biramushegesha, agenda karamwica. Yibutse ukuntu abantu bajyaga bamutakagiza ngo ararenze, ni umuhanga, azi gushushanya, afite impano. Umusore arababara cyane, ataha yashaririye, ataha afite agahinda kenshi cyane. Ageze mu rugo gukora arabihagarika, kurya ntiyarya, kunywa ntiyanywa, araryama, yicwa n'agahinda, arahorota, kitaguhorota. Nuko amara iminsi myinshi cyane rwose atakinakora. Nuko hari umusaza w'inshuti ye, amaze iminsi atamubona akora, aza kumureba, amubaza ati ariko wa musore byagenze gute, kuki utakigaragara, kuki wabaye gutya, kuki utakirya, kuki utakinywa, byagenze bite? Nuko umusore amutekereza uko byagenze, amubwira byose. Umusaza amaze kubyumva aramubwira ati rero wa musore we, ndabyumva cyane pe, warababaye, atari ko reka twongere tugerageze abantu turebe mu bundi buryo. Icyo dukora turahindura amagambo make cyane mu byo wari wanditse ubushize. Nuko umusore arabyumva, aramubwira ati nta kibazo. Bandikaho ngo ugira icyabo, ubona ikosa muri kino gishushanyo arikosore. Mu gitondo batwara cya gishushanyo nanone muri bya bindi azi byakunzwe, yanditseho ngo ubona ikosa muri kino gishushanyo arikosore.
nuko barayitwara baragenda amanika hahandi muri karitsiye hagati mu rusisiro, basiga n'ikaramu barigendera. Ntibwatinze nimugoroba haje kugera basubirayo, batunguwe no gusanga nta kintu na kimwe cyongewe kuri cya gishushanyo. Ni ukuvuga ngo hari habuze nyine ubonamo ikosa ndetse ngo anarikosore. Ni ukuvuga ngo ufite icyazi nta mwanya yari afite wo kujya gukosora ibidahari. No mu buzima bwacu bwa buri munsi ugomba kumenya ko burya umuntu udafite icyazi niwe muntu utera komenti. Kera bajyaga bavuga ngo idobo ririmo ubusa niryo ryirangira. Naho idobo ryuzuye amazi cyangwa se rifite ibintu biririmo ntabwo risakuza. Ni ukuvuga ngo uwo muntu udafite icyazi niwe muntu ubona uwo mwanya wo kujya kuvuga ibintu bitari ngombwa ku buzima bwawe cyangwa se kukuvugaho bitari ngombwa. Wa muntu ufite ibyo arimo, wa muntu ufite ibimuhugije, wa muntu uri bize mu bintu bye, ntabwo ufite umwanya wo kujya gutera amagambo cyangwa se kujya kuvuga ibitari ngombwa. Ntabwo ukwiye gucibwa intege, ntabwo ukwiye kurangazwa cyangwa se kubabazwa n'abantu baguca intege muri ubwo buryo. Wihumeke gashoboka ko wakoze ibintu byawe ndetse wabikoranye urukundo, wabikoranye umutima wawe n'imbaraga zawe zose. Ubundi ushaka kugira ibyo anenga, ushaka kugira ibyo ateraho comment, ushaka kuzamura, ushaka kugira ibyo akwereka, koko azanakubona umwanya aza bikwereka. Baravuga ngo umuherwe utakuzamura ntabwo akwiye kubabazwa n'ipantaro utazamura, kuko nyine nta kindi yakumarira. Ababajwe ate niba adafite gahunda yo kuzamura, niba adafite umutima wo gufasha ngo utere imbere? Gute ababajwe nuko utari kuzamura ipantaro yawe? N'ibindi niko bimeze. Wewe menya ko ibintu byawe wabikoze neza n'imbaraga zawe zose mu rukundo, ubundi ibindi ubiharire nature.